Tuvuge, tuvuge, dusome, twandike neza ururimi rw'Ikinyarwanda. Nirwo rugize umuco wacu nk'Abanyarwanda, nirwo ruduhuza twese. Muraho neza, nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza kugira ibihe byiza, mwebwe mwahisemo kubana natwe hano kuri Teacher Timer TV Official. Reka twongere tugaruke maze twongere turebere hamwe iby'ingenzi bigamije kunoza imivugire, imyandikire ndetse n'imisomere y'ururimi rw'Ikinyarwanda. Mbere na mbere, niba warahisemo kubana natwe, banza ukore subscribe. Nurangiza gukora subscribe, uraba wiyandikishije, ukore kuri like, ukande aho ngaho handitse share. Nurangiza gukora ibyo ngibyo, uraza kwibuka ukore no kukazogera kugira ngo uzajye uhita ubona ubutumwa bugufi igihe dushyizeho ikindi kiganiro, igihe dushyizeho irindi somo. Niba rero umaze gukora ibyo ngibyo, uri uw'agaciro kandi iyo ni inkunga ikomeye. Uyu munsi reka tugaruke nanone twongere turebe ku nyajwi zisoza ariko zidakatwa. Mu by'ukuri abantu benshi bakunze kugira urujijo mu gihe cyo gukata cyangwa se gukoresha akabimburanyiri, inshinga mburabuzi ni na si, ndetse n'andi magambo akatwa n'adakatwa. Muri iri somo ry'uyu munsi tugiye kurebera hamwe inyajwi zisoza zidakatwa. Reka tugaruke mu kanya maze tubive imuzingo. Mbahaye ikaze. Tuvuge, tuvuge, dusome, twandike neza ururimi rw'Ikinyarwanda. Nirwo rugize umuco wacu nk'Abanyarwanda, nirwo ruduhuza twese. Inyajwi i isoza akabimburanyiri n'inshinga mburabuzi ni na si ntizikatwa. Aha dushobora kubona urugero: nyir'ubwenge aruta nyir'uburyo, amasunzu si amasaka, icyatumye ejo ntazi iwawe ni uko natashye ndwaye. Inshuti bakunzi ba Teacher Timer Official, zino nyajwi zisoza hano ku kabimburanyiri cyangwa se zino nyajwi zisoza ku nshinga mburabuzi ni na si, urabona muri izi nteruro twafashe nk'ingero ntabwo zikatwa, ahubwo iyo zandikwa akabimbura kaguma kanditse uko kameze, bikaba nyiri, hanyuma ugatangiza n'indomo iyo ari yo yose ushaka gutangiza. Niba tuvuze nyir'ubwenge, ntabwo tuzavuga ngo ni nyiri hanyuma dukate ubwenge, oya. Nyir'ubwenge aruta nyir'uburyo, amasunzu si amasaka. Kandi iyo dusoma ntabwo tuzasoma ngo tuvuge ngo nyiri ubwenge aruta nyiri uburyo, oya, ahubwo tuzasoma nyir'ubwenge aruta nyir'uburyo. Ntabwo tuzasoma ngo amasunzu si amasaka, ahubwo tuzasoma amasunzu si amasaka. Ntabwo tuzavuga ngo icyatumye ejo ntazi iwawe ni uko natashye ndwaye, oya. Icyatumye ejo ntazi iwawe ni uko natashye ndwaye. Tuvuge, tuvuge, dusome, twandike neza ururimi rw'Ikinyarwanda. Nirwo rugize umuco wacu nk'Abanyarwanda, nirwo ruduhuza twese. Icyakora ijambo nyiri, iyo riri mu mazina amwe n'amwe y'icyubahiro, rifatana n'ijambo rikurikiye. Aho nyira ivuga nyina wa, ikoreshwa mu mazina, ifatana n'ijambo ibanjirije. Hano twabona urugero: nyirabukwe aramukunda. Icyakora ijambo nyiri cyangwa se akabimbura nyiri, iyo riri mu mazina amwe n'amwe y'icyubahiro, rifatana n'ijambo ririkurikiye. Urugero: nyiricyubahiro musenyeri. Uko bigaragara, iri jambo aka kabimbura nyiri karafatana na cyubahiro, byose bigakora ijambo ry'icyubahiro, bikaba nyiricyubahiro musenyeri. Naho nyira ivuga nyina wa ikoreshwa mu mazina, naho nyira ivuga nyina wa ikoreshwa mu mazina ifatana n'ijambo ibanjirije. Hano twabona urugero: nyirabukwe aramukunda. Nyirabukwe aramukunda. Tuvuge, tuvuge, dusome, twandike neza ururimi rw'Ikinyarwanda. Reka dukomereze rero ku ifatana n'itandukana ry'amagambo, maze tugaruke ku mazina y'inyunge. Amazina y'inyunge harimo n'amazina bwite y'inyunge yandikwa afatanye. Urugero: umwihanduzacumu, rugwizangoga, umuhuzabikorwa, amayira abiri hamwe n'ayandi. Mbere y'uko tugera ku musozo w'iri somo, reka tuganire gato ku magambo afutura. Amagambo afutura cyangwa se amagambo mfutuzi yandikwa atandukanijwe n'amagambo afuturwa. Urugero: inama njyanama, umuco nyarwanda, umutimanama, inyandiko mvugo n'andi magambo. Inama, twandika inama akanya njyanama, umucyo, umuco akanya nyarwanda, umutima akanya nama, bikaba umutimanama. Inyandiko tugasigamo akanya mvugo, bikaba inyandiko mvugo. Ndabashimiye rero mwebwe mwafashe akanya kanyu mugatega amatwi iyi video cyangwa se mugakurikirana iri somo. Niba ryakuryoheye, kora comment aho ngaho hepfo, nurangiza uduhe igitekerezo cyawe. Niba ubona hari ikiburamo cyangwa se hari ukundi wowe ubyumva, watwandikira aho ngaho muri comment, hanyuma tukabiganiraho mu buryo bwo kunoza kuvuga, kwandika, gusoma neza ururimi rw'Ikinyarwanda. Ndabashimiye, naho ubutaha. Tuvuge, tuvuge, dusome.